Banyita Hiridizi, ngiye kubasangiza inkuru y'ubuzima bwanjye. Nabyutse ndi umwana umwe mu muryango ukundana kandi ukunda Imana. Papa na mama barakundanaga, ariko ibyo ntibyakeye kabiri, mama yaje kwitaba Imana. Papa yakomeje gukora inshingano ze nka papa, anyitaho, ampa ibishoboka. Igihe kiragera aza gushaka umugore ariwe mukadata, ariko mukadata ntiyigeze ankunda nk'umwana we, anziza yuko navukanye ubumuga bwo kudidimanga, ariko sinigeze mbyitaho, ahubwo namukunze nka mama. Gusa mukadata ntiyigeze aza akunda data, ahubwo yaje gukurikiye imitungo. Igihe kirageza baza kumushuka, bagenzi be baramushuka, bamuha imiti ngo ayihe papa, arahita amuha imitungo. Yaje kuyimuha, none birangiye yiciye umugabo na ya mitungo atayibonye. Ndakomeje mu buzima kandi nkomeje kubana nawe, kandi igihe kizagera nihorere. Yego muzehe. Ngwino hano sha, ngwino hano. Muzehe, ngo bimeze gute si uri mu biki? Kundi ukumva uri kumpamagara bikabije. Kanguka ahangaha wagiye nawe ugahera. Simba nagenda, ntabwo nje ngusize hano ngo ubwiye aho ngiye. Uba wakambwiye, ariko uba watinze. Natinze yesu ko mvuye kuzana igiti cyo kuzuriza ya sanduku. Igiti kuzuriza, ukoze hasi unyibutsaga ibuye. Amafaranga y'isanduku wajyanye gari. Amafaranga y'isanduku wajyanye ubugari. Kuri ga mafaranga. Reba igihe gishize. Iki ngiki uzanye yego cyari gikena, ariko nshaka n'amafaranga bagwaye gisanduku. Cyangwa waragariye? Waragariye. Muzehe, kunzi njyaga amafaranga gundumye. Nabwirwa n'icyo wowe wirirwa hose, wasanga amafaranga waragariye. Ntago nariye muzehe, hari umuhungu Reba nagaye. igihe tumaze. Imyenda yanjye inda ziranyise. Nkeneye no kuyimesa. Ubu se urarara uriye? Amafaranga agari. Nagaye wa muhungu waje hano baravuga ngo ashaka isanduku, ngo azazana amafaranga, nuko barambwira ngo azana. Mana yanjye. Muzehe. Gari amafaranga gari gakenewe. Muzehe. Reba ibiti uri kugenda ukazana. Ubu ngubu se tuzakurayo yandi yo gukora indi we. Muzehe, uriya muhungu yarambwiye ngo mwizere, ngo nyimuhe nta kibazo, ngo azahita aganyishura. Umwizere? Uwizere umwana w'umuntu gavumwe. Ntago ubizi. Ese ko yambwiye ngo mwizere ngo ararara agazanye ngaje. None gari. Nahise nja kumureba, duhurira ku muhanda, arambwira ngo ngwino ngwere kandi twakwicara ngo tubiganireho ngo uburyo nzagagu. Aranjana ahantu mu kabari. Iminsi ibaye itatu nimba atari ine. Sibyo? Muzehe wandagwa kuyangana. None ubugari yego. Umuntu aje no kumureba. None se ko nagamuhaye ko namaye isanduku akavuga ngo aragamba. Twahora ku muhanda ngamusabye. Wa mwana we, ubu ngubu umaze iminsi ingahe ninyweraga icupa? Muzehe, ibyo amacupa bijemo gute kandi uzi ko None se iyo nakoze isanduku uyobewe yuko mba nibikiye nk'akabido gahariya nkinywera. Ubu si izindi nzazikora noneho nari gusoma. Turareba ukuntu twabigenza, ariko tuje kureba uriya muhungu atwishyura. Ukuntu twabigenza. Sibyo yarangoye. Yakubwiye yuko azaguha ryari? Yarambwiye ngo azagamba kuwa gatatu. Azagaguha kuwa gatatu? Ni kuwa gatatu ngiye kumureba, nsanga y'abahungu arababwira ngo nibangubite, ngo n'ubundi ngo nase naza ngo bazahita babijamo. Ubwo washaka Ntabwo byumvikana ku mafaranga gacu. Washaka uje twajayo tukamureba akatwishyura. Tugomba kuja kumureba, ahubwo gira vuba tugende, itegure tugende tuje kumureba. Uzi muzehe, mu ngono nta kintu kirimo. Wasize iki? Reba ikintu nzanye. Wakizanye amafaranga ko wagakopye? Ese nukugakopa ndagazagagira ndi twaje kumureba. Hari agandi mfite. Agomba kugatuka. Reba do uko wagiye, nanjye ubu ngubu nta kuntu umeze. Muzehe, mu ngono ndacu. Nta kintu kirimo. Jenda urebe. Aha, wowe urifata kandi ugakopa. Wasanga ya safuriya mwayikunze. Jyayo urebe. Gira vuba ariko uze tujye kureba ayo mafaranga, ndagakeneye. No munsi ntabwo ndaharaga icupa, ngomba kugera mu gasantere. Ngomba kugera mu gasantere. Ya safuriya yanjye mwayimenyamo amazi. None se ko yari yagize, ubwo umuntu yari kuzayoza gute? Tugende. Tugende tujye kureba uwo muntu. Natagaduha kanzira. Gira vuba tujye kureba uwo Ubundi muntu. muze karaga kakurusha imbaraga nuko kangubise kakagira. Gira vuba, ndaje. Baretse nze gatoya nsige yinze inzu yawe. Wowe wanagakubita nabonye kagize. Oya, uretse nze nsige yinze, nze tujye kumureba sha. Tugende, tugende. Gariya amafaranga garakenewe. Arebe ko ataragazana. Umuntu yaraje ngo ashaka isanduku kwishyura, aravuga ngo baragira agomba kugira akagado. Uzi cyangwa tugende tujye kumureba. Iyawe. Umunyereke, nkwereke ukuntu tuba babiri njye nawe, turaba babiri. Yaratuma abantu baburara ngo kubera ngo amafaranga. Turaba babiri njye nawe. Nta kuntu yafata amafaranga azi ko n'ibiti tuba twabiguze ngo agamarane igihe kingana gutya. Agomba kuyaduha. Agomba. Nibwo gasoje kabisa. Ze. Ndaje gato. Bimeze bite sha? Muraho musaza, muraho neza. Ahubwo uri kumuha umukono mu cyubahiro, ndaguze ibintu yakoze. Yakoze Nta iki kibazo uyu nguyu? kabisa. Ntumbwire ko ari we tumaze umwanya dushaka uno mugoroba rwose, tumaze dushakaga uno musente. Uyu ni uwawe. Ubu ni wateje ikibazo muri uyu murenge koko. Yawe si kubiri. Akazi kaba katugotesheje cyane. Hano none urabitubeshe. None se sha, reka nkubaze ikibazo: uno muntu niwe turimo bwa mafaranga? Uyu niwe turimo bwa mafaranga, nawe wagize aravuga ngo araza. None se ubu ukambwira ko imyumbati nkugaburira ari igiki mwa? Ase, ubu ngubu Reba ukuntu amafaranga- kangana. Ariko uramuzi. Katanarenze umutamiro wanjye, kakaguteshaga umutwe. Numurebe gutya karakomeye. Amafaranga angana kuriya niyo mwagize ibintu Karakomeye. birebire koko, ku buryo mwavuga ngo Amafaranga mureba gacu ahantu twishyura nkorera. amafaranga y'isanduku yacu twaguhaye, agafaranga karakenewe. Amafaranga ni ikibazo musaza. Agafaranga. Mwese namwe ku gahunda zari zimwe twavuganye ko Urifata kuwa gatatu ubeshya ndagutegereza umuhungu wapi? wanje, Kuwa gatatu. uramujana. Kuwa gatatu. Kuwa gatatu. Ubwo mugoroba ubwo Kuwa nzaranamusindisha gatatu kuko byararangiye. yatashye nijoro cyane. Noneho muze, reka nkubwire wumve. Uyu muhungu twarahuye, arambwira mu bwiki by'amafaranga. Arambwira ngo reka njyane ahantu twicare tuganire, ambwire umunsi azagambira. Turagenda. Tugeze mu kabari, mbona anyweye. Yicara no mu Oye, kabari. yanyweye bya biboro bimeze nk'ibicupa byitwa Mützig, anywa ibivide Yatsinze umunane. umwanzi. Yanyweye ibivide Oya, muze, umunane. Kuri Mützig Umva, zawe. Uyu mwana nako, Muze. uyu musore nako, Muze, muze. kuba yakora design yari yankoreye. Muze, ndakubwira. Yarankoreye ubwoko bwiza namusabye. Kwishure. None Niyo mpamvu twahuye numva Kwishure twajyana twakubonye. kujya gusangira Muze, akantu. ndakubwira byinshi, natwishure ibyo. Umva muze rwose. Mana yanjye, njye ntabwo mbyumva. Oya, nta kibazo. Ntabwo tugende nabyumva tuhaganirire. rwose igihe utumariye. Duhereza amafaranga yacu ma, duhereza amafaranga gacu, duha amafaranga gacu, ntabwo Muze, ducika. muze. Ikintu bita gucamageza wapi? Mama wanjye yaranyuze arana amagambo yarandetse ngo njye kurererwa mu bacora. Uriya mu gitondo ugiye kureba filime, ntabwo wazirebye, ntabwo wazihaze. Nawe yarandanye ankura mu bwami bwawe, aranjugunya amagambo mukora ati dore kwandiyo. Nta soni, jya kuri iriya mbuga bya filime bya bireba, ntabwo bihagara, jya kuri iriya mbuga. Ariko wagiye ureka kunyiyenza, igihe uba wampembereye ubu mbaze ikibuno by'ukuri. None se umwana w'umukobwa abyuka mu gitondo aryamye ari kureba filime igihe cyose, ntabwo wazirebye, ntabwo wazihazira? Gira vuba se, jya kubura iriya mbuga. Ako ubu uvuge imbuga kuyikubura si iya data? Eh? Si iya data? Kuyikubura imbuga biri mu nshingano zanjye, biranandeba. Rero ntukambwire ngo ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, wapi wapi, jya amahoro. Ariko igihe wahereye uvuga siko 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 siko, njye ntabwo ari umugabo wanjye, njye ntabwo ari umugabo wanjye. Namukwambuye se? Namukwambuye? Kuyikubura biri mu nshingano zanjye. Rero jya umpa amahoro. N'ubundi ejo ntabwo aribwo nayikubuye, sisa neza. Urabura ukuntu uri kumbuza kwirebera filime yawe. Iyi Ngajya televiziyo ni iya data, ibyo byiteho, si iyo waguze, ibyo ubimenye. Reka jya ukubura imbuga buri munsi. None se uri umukobwa? Ukubura imbuga buri munsi nk'abantu b'abasore bagusura bakubona ntabwo baba bakwishimiye se? Ese ujya winjira ahantu hasa nabi? Ngo abasore bansucutse None? Ubona gutwara se? Nta musore uzongera kuza hano kuko nabonye abasore ngira urabi. Aha hantu ejo sinahikubuye. Kuva ejo sinahikubuye. Ariko kigore kiramenyera. Henga nze nkwereke. Ndaje nkwereke igisigaye kikimenyera cyane. Ubu nkora iki? Henga nze nkwereke. Inshuro zingahe?